Nitwa Giramata, nk'uko mukasekuru abinsabye, reka mbabwire inkomoko ya Kariza w'Inkindi, nubwo bingoye. Akariza w'Inkindi ni umwana wanjye nabyaye, akomoka ku batware 20. Nari umukobwa wakundwaga na buri mugabo wese mu batware b'iwacu, abashumba, abo tungana n'abanduta. Uzi ko nkanze wowe, nta soni? Ntukikanga, mukobwa mwiza wa mabukwe Giramata. Numvishe neza, mukobwa wanjye? Mukobwa wa mabukwe. Ngo umukobwa wanjye? Giramata, mukobwa mwiza, urabizi ko ngukunda, urabizi ko nta na kimwe ntagukorera. Mbikubwiye igihe kinini ariko ntabwo unyumva. Nubwo ari ubukene, ejo bwakosoka, ubuzima nabushaka tukabaho neza, tugatunganirwa. Nkunze ko ubutunzi wabushaka. Mbese muri icyo gihe wabushaka, urumva waba untungishije iki? Tuvugishije ukuri, utaretse kwisumbukuruza, urumva wantungisha iki? Giramata, hari bimwe mfite. Ibiki? Mfite imitungo databuja yarangabiye. Igira ikibazo, biriya byose byaba ibyawe. Ntabwo ari wowe Kanamugiye, wa mugaragu wiri haruguru? Ntabwo ari wowe? Yego, ndabyumva, ndi umugaragu, ariko mu kuba umugaragu nitwaye neza, databuja arangabira. Yakugabiye iki? Yampaye amashyo, yampaye imitungo, yampaye iki. Ariko Kanamugire, wagiye wemera ko uri umukene? Wowe wajya kuntunga, ufite icyo ntungisha? Umva nkubwire ikintu cyiza kizima, numvaga nshaka kukugabira. Ungabira iki se batakugabiye? Bakugabiye nyine mu magambo. Numvaga nshaka kuguha ikibanza mu mutima wanjye, nkakugabira umutima wanjye. Ikibanza mu mutima wawe? Icyo kibanza sinzagisohora mu mutima njye kugitera ahantu ntubakemo inzu. Icyo kibanza nzagikoresha iki? Giramata, mukobwa mwiza, urukundo ruruta byose. Ikibanza mu mutima wanjye kiruta ibya mirenge byaba biri hano hasi hanze ku isi hose. Ikibanza mu mutima wawe, icyo kibanza bacyubaka he? Ikibanza ni urukundo nguhaye, urukundo ni umutima wanjye. Uwo mutima nzawugaburira abana wumva twabyarana? Subiza. Hariya ngo ndi umugaragu. Urakagarama iyo ugaraga, nta soni? Ubwo uraje n'ibituza bidafite shinge na rugero. Mukobwa mwiza. Ahubwo si ubyutse mu gitondo ukaraba mu maso, urakanura n'urudarubi n'ubugufi. Ubundi sinjye urabona njye nawe tureshya? Banza undebe, uturuke ku maguru uzamure hejuru, urabona njye nawe tureshya? Ha, kanigendere. Ahubwo Ese ko washakaga ntarasubiramo. kubivuga? Ntarasubiramo, mbare kabiri wagiye. Sibyo ko nanivugiraga? Eee, niba wivugiraga, ngahaguruka ugende. Nagira ngo nkumve. Nyine haguruka ugende niba wivugiraga. Kanigendere, ariko nzi nzagaruka nje sha. Ugaruka gukora iki? Nzagaruka nje. Ugaruka gukora iki? Uzibeshye ugaruke nawe ngo uteze data kuroha. Oya, Aguca ndaje. uwo mutwe niba aribyo ushaka. Nigendere basi. Vana urwo ruda aho ngaho. Ariko nzagaruka. N'ibitwi bibi. Ariko ndacyagukunda. Ah. Ndagukunda. Ntabwo ibyo mbyitayeho. Girama, bitewe n'ukuntu nagukunze, nkagukunda cyane, we nkaba mbona nta kintu biba bikubwiye. N'ubu ngubu nari nzi ko utari buze kongera kugaruka. Neza, ibyo nibyo yabimpamagariye. Rasa ku ntego nyine, ubwenge bwose. Nyine nanjye numvaga utari buze kuza kugaruka, ariko ntabwo aricyo nari nguhamagariye n'ubundi. Bwarasa ku ntego vuba, ndi kwihuta. Nanone se niwe mukobwa wansajije, ukantera umutima ukawujyana, nanjye iyo nazi. Ese reka ngo tubona mwese nzabakwiye, ntibashobora. Ngaho uvuyeho, ndagiyeho, ndagiyeho, mwumva nzicamo ibice bingana. Amahitamo rega ni ayawe. Ikibazo ni uko mwese muza kumpeka mudashimye. Ariko se koko iyo uvuze ngo tudashinga, buri ushatse kuvuga ngo iki? Ese iyo urebye ubona ushinga nyine? Uvuze ngo iki? Iyo urebye ubona ushinga. Ubu koko ungereranyije na Rugaravu ukurinda, ungereranya na Kanamugire ufite ibitekerezo bingana nk'umweyo, nuko gira ngo Mwese nyine muri kimwe, ntabwo mwese muri kimwe se? Ahubwo rero rasa ku ntego, umbwire icyo ushaka ko mbwira, kuko nsize amazi yari hirya kandi nshaka gutaha. Ndase ku ntego, ndase ku ntego. Rasa ku ntego. Ndase ku ntego. Rasa ku ntego. Nicyo kintu wumva ushaka? Rasa ku ntego. Ariko gira ngo ibi bintu mba nkubwira ubona ntari sérieux, ntagukunda koko? Njye nkubwiza ukuri kose, nakubwiye ko icya mbere cyo nari umupfumu, mubwira amabanga yanjye yose. Uri kuntarira umwanya rwose, sinzi ibyo umbereyemo. Reka ndase ku ntego, ndashaka ko dukundana, nifuza ko wambera umugore, ukazajya undinda ba Kanamugire bose benda kuzanjwibura. Ndebererwa urapfukamye gusa, uko upfukama ukagira ngo uraryamye. Nonese Girama, ko tuvuze ko aricyo gisubizo unsubije? Ahubwo nawe ndakubaha kuba ngusubije ibyo ngibyo, ubundi wakabaye uri gukubitwa. Ubu koko ugiye kuneza Kanamugire wirirwa wenda kuzangumanya, akandambika hariya hasi, abantu bose bakajya bacaho bandi bata, nawe ukazajya ucaho ukavuga ngo nimukice, nimugire uti, ubwo niko uvuze? Yakugaritse se nusanga ari wowe wenyine yagaritse, cyangwa ari wowe upfuye uzagaruka? Okay, sawa, nta kibazo, gusa unciye intege. Nawe ubwawe warazicitse ngo ndazigucira. Okay, gusa nawe uzagera igihe uhure n'umuntu ukunda, nawe ukore nk'ibyo unkoze. Herega njyewe ntawe wanyanga. Nawe akangwa nikuzi. Niko nzi nyine. Ibyo unkoze nza gutya, hari abakobwa benshi nanze muri ubu bwami, nawe bazabigukora, uretse uwo Kanamugire cyangwa Rugaravu bafite ibitekerezo nk'iby'umweyo. Sawa. Ubwo uri gutera andi mpusi. Ariko si koko? N'imbabazi umfitiye ko ndi kurira? Mpuza abanseye mu maso bose barira. Urongera ubisubiyemo. Ayiwe! Uzi nahagarara neza gukubitwa n'inkuba. Wowe kanamugira. Noneho uranyuzwa n'iki? Nuramuka unyegereye ndaguhindura umubu. Tuceceka, agakubitwa n'inkuba. Nta n'isoni, uririrwa witwaza ngo urandagurira untume biki byose bidashoboka n'ibiki kugira ngo unteretere umukobwa sha nikundiye sha, ko ndi mu bipanga sha. Uribeshya, urenga. Wigize umupfumu sha. Cyangwa nguhindura. Noneho ntabwo urangira we, ndakwica. Abakurambere kuza kurwana bikomeye. Ndakwica sha. Yewe nyarinyonga we, nabara nabara. Ndakwica. Reka nkubwire, ukoze amahano, uratinyutse, uratinyutse. Niwe naguhindura, naguhindura urutazi nawe, nagutaba ku buryo utazigera. Ariko sha, mwagabanyije imitwe sha, mwagabanyije imitwe. Uriya mukobwa ngo nigira amata. Mwagabanyije imitwe. Bakugira inama imwe rukumbi, uriya mukobwa gira amata, uramuka ukomeje kumukurikirana uzahura n'ishyano. Reka mbikubwire ito. Umva, muri kirasi muri kiruhe. Umva rero mbabwire bavandimwe, murabizi ko ari mwe inshuti zanjye, nimwe mungira inama iyo byakomeye, nimwe mungira inama. Murabizi igikorwa cyo kurumbura bamaze iminsi bavuga ngo kizankorerwaho ibintu byinshi nyine bidasobanutse, murabizi. Nanjye rero nkibaza ibyo bintu, ivumbura rizamberaho, sinzi, nta kintu na kimwe mbiziho. Rugaravu ntabwo mba ndi kumwizera, ibi nawe avuga ntabwo twakumva niba ari byo cyangwa atari byo, nanjye mba ndi gushidikanya, sinzi ngo ndabikoraho iki. Ni mwe inshuti zanjye nyine, nimwe mugomba kungira inama y'ikintu cyo gukora. Reka nkugire inama rero, gira amata. Ibyo Rugarava avuga ntabwo wabyizera, kuko bavuze ko irumbura izemezwa n'abakuru. Ibyo bavuga rero ntabwo wabyizera, ahubwo njye nakugira inama, wareka tukajya kuba mupfumu Nyagicanga, karibwo twamenya ibyo ari byo. Ibintu bya Rugarava ntabwo wabyizera, cyane ko we icyo ashaka ni ukuryamana nawe. Kareme, wamugiriye iyihe nama? Njyewe inama yanjye, nk'uko twabyumvishe kandi tugomba no kubigenderaho, tukagenda ku nama z'abakuru, mureke twebwe tugende tubaze umukuru, umupfumu wacu, uriya mupfumu. Nyagicanda se? Nyagicanda, tumenye amakuru ya nyayo kandi twibarize nta handi hantu duciye. Nihaba ari ibikenewe guhinduka, tuzagaruka azatubwira icyo gukora. Ariko Rugaravu kumwizera nanjye ntabwo nshobora kubyumva, ko Rugaravu nta nubwo njye mwizera. Ubwo si ikibazo cyo kujya kureba Nyiragicanda, kugenda tutabibwiye umutware, noneho ntabwo azampitana? Oya, niba turabikora mu ibanga, dore turi batatu, turabikora mu ibanga, tubikore mu ibanga, tugende tubaze, twongere tugaruke, nta n'umuntu uri bumenye ngo twagiyeyo. Ibanga riri hagati yacu. Ibitangazo yuko twagiyeyo, twe tugiye kubaza iby'irumbura byawe. Ariko si ubundi gira ama nawe urisuzuguzwa akabya pe kweri. Rugaravu, ndi Rugaravu muhuzwa n'iki koko? Njye ntago njya numva n'ikintu kibuzana n'Rugaravu bigeraho Rugaravu ashaka ko muryamana. Nahise reka nkubaze, nzazure ukuntu Imana yandemye. Ariko yakuremye se burara, ubundi Rugaravu ubona ari umuntu ari we mugabo mukwiranye? Nawe nyine avuze ko dutekereza. Umwana wo ku mutware. Hita wibaza impamvu nyine nawe yavuze, yabishyize muri urwo rugero rwo kuvuga kurumbura. Cyangwa hari ukuntu mwabanje no kubiganiraho, njye ntabwo nshobora no kubyumva. Twabiganiraho se nyine akazana mwe abatware 20 bo kurumbura? Nyine ibaze ko numvise ashaka kuvuga yuko ari we ari bizagaruka akaba ari we ukurumbura. Aho nanjye niho hari ikibazo, niba ashaka kwinjira muri aya maguru se namubuza? Ubwo ari Ntabwo gushaka impamvu nabyemera aya nyinshi. maguru ko yayinjiramo Rugaravu irangegera. Amakuru? Amakuru ni meza. Baba wisha muri, ariko ushaka igikobwa cyiza. Utandukanye. Yewe we, ni ukuri utuma umutima wanjye Ese utera wandukuye cyane. nkigendera, uri kubona ntagiye Hari kwakira ikintu nshaka kukubwira. Urambwira iki? Waretse nkigendera. Oya, humura nyine, numva nagira ngo nguhe. Nta mahoro, nigendere. Ndagukunda cyane yewe, sha uroroshye. Ngo wandekuye, uranshaka amata we. iki koko? Wagira ngo woga amata. Wandekuye kuko ukabyara. Oya. Urambaza iki? Waretse nkigendera, urabona ntigire kwakira amata, wandekuye. Witonze, hari ikintu nshaka kukubwira, ndahita nkwereka ugende. Wambabarira nkigendera ariko. Urahita nkwereka ugende. Wandetse. Witonze ariko. Wandetse kuko nkigendera, urashaka icyo? Oya. Wandekuye. Witonze. Wandetse nkigendera ariko. Wandetse. Uretse reka nkubwire. Umbwire ikintu. iki? Wandetse, uranshaka iki? Urambaza? Wandetse uno, wandetse kuko, wandetse, uranshaka iki? Wandetse, urambaza iki? Wandetse, uranshaka iki? Kuva nimumwice, yaramfashe ku ngufu, nimumufate, nimumwice, bakobere, bakobere, bakobere. Watumye nande? Watumye nande? Nimumwice. Nande wowe? Urabona ngukumira, yaramfashe. Tukice, tukijugunye hano. Mujugunye hariya hepfo mu kabande. Watumye nande? Mujugunye. Watumye nande? Mujugunye kuriya, mujyane. Tukijugunye hepfo. Mugere ngo urambone, mujugunye kava nanjye. Nanjye turambitse hasi. Yigeze umuntu ufite imbaraga mujugunye ariko. Nayamanitse, nayamanitse. Wayamanitse se? Ninde yagutumye? Urambone. Ninde yagutumye? Ni Gahigi. Umbwira ibyo nsobanuriza, umbwira ibyo nsobanuriza, ko tukereye kwitwa Gahigi. Uwo mwari batware tubwire. Ngo narebe hano tumurebe neza. Nawe yagutumye kuza gufata ku rwacu kunyara? Ntabwo nzongera gufata ku ngufu rwose. Aha ni iki cyabikuye? Ni nari ndamutumye. Ese vuga ibyo avuga. Ni mumbabarire rwose. Nagere. Ntibagutumye kutizanye. Amamisha umubiri urashukana. Hariyo mwitabye, mbwira ikintu wanshakiraga. Ese ko niba ufite igihunga, wabaye? Shabyore, ntabwo uzi ibintu bibaye hariya hirya wowe. Habaye iki? Hari umuhungu yaramfashe ku ngufu ngo izo amahirwe ni abantu bamunyujije, nanjye nimba ari uwa hehe. Ibihungu by'iyi minsi byigize ibiki? Mba si we bambwira ngo nimba ari uwo kwa mba kwa Gahigi, nimba ari mva nanjye ntabwo mbizi. Mwese wanshakiraga iki? Ikintu rero nagushakiraga, sinzi niba ibintu by'irumbura bimaze iminsi bivuga ubizi. Nabyumvise. Rero nagusabaga niba byashoboka ko naza nkibera iwanyu. Ntabwo, mana yanjye, ntabwo byakunda, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ariko se ubundi Gahigi, buriya wowe iyo urebye ubona amata koko nta kintu kirimo? Kuko ngiyo mbirebye mba mbona nanjye byari, nanjye buriya byanakunda neza. Urarya impungu si ibibamba. Ngo si biki? Bakwica mbese unyica? Gira amata. Mbese iriya mayibobo imushaka, uratekereza njyewe nuko njyewe ntari umugabo? Ariko uriya ni umwana wo mu batware. Umutware se? Njye siho mba, nanjye ndi, ubwo nanjye ndi wo mu batware. Uri iki mu batware? Nanjye ndi umutware. Ehehe. Indongora umwana wo ku mutware, nanjye nzahita mba umutware. Urabizi ko papa ari umutunzi, ntabwo byashoboka rero. Uzi ko wari umutunzi, niyo mpamvu bitashoboka. Impamvu bitashoboka ni ukubera iki? Papa wanjye urabizi ko ari umutunzi wagabiwe na papa wawe, sinshaka kunyagisha papa rero. Urabyumva ute? Ese ubu ndabigenza ute? Urashaka ukundi ukuntu ubigenza, ariko kuri njye ntabwo nshaka kunyagisha data pe, ntabwo byashoboka. Kandi iyo ndebye mbona agira amata, nanjye tunaberanye. Niko ubibona? Uretse si tuzajya kureba umupfumu mukuru akabivuga, akatemeza, njye natanabyemeza ni njye. Kereka nubanza ku mupfumu ukamuha ruswa. Nta ruswa, nzakoresha imbaraga zanjye. Icyo nshaka cyo ni uko ngomba kurongora agira amata, nanjye nkajya mu batware, nkahita mpinduka umutware. Muragenzwa n'iki? Muragenzwa n'iki mu ndabanya gicanda? Muragenzwa n'iki? Tuje kubaza. Mwari muje kubaza, mubaza iki? Mubaza iki? Wenda kuzi uri umukobwa w'umutware Nyagahene, sogera amata, ndakuzi, ndakuzi. Muragenzwa n'iki rero? Tuje kubaza ibijyanye n'irumbura. Ibijyanye n'irumbura? Irumbura rihe? Iryo rumbura ko ntawe rihari, iryo rumbura ntaryo tuzi. Muri iyi minsi nta rumbura rihari se? Muri iyi minsi nta rumbura rihari, ariko nabanza nkajya kubaza, nabanza nkabaza Nyagahene. Niba gutuma nkandi, iyo atuma abaja cyangwa abagaragu afite si benshi, agutuma nkandi umwana nkawe ungana gutyo uza kubaza iby'irumbura gute? Ubaza iby'irumbura gute? Nuko numvise Rugarava avuga ko ari njyewe irumburirwa rizaberaho. Ribera irumbura ribera kuri wowe gute? Ibyo bintu ugomba kubivugana na Nyagahene, ntabwo ari wowe. Ntibigakohereza nkande, Nyagahene wenyine niwe tugomba kubivugana. Kandi ari njye rizaberaho. Ubizi gute? Umwana nkawe ubizi ute? Rugarava niwe wabivuze. Rugaravu, Rugaravu, ndabanza kumubaza, ndamubaza niba ari wowe koko. Noneho ni ukuvuga ngo tuzagaruke? Awe, mugende, mugende, ntarihari, muzagaruke, muzagaruke, ntarihari. Bambwiye yuko rero ari njye muntu uzatanga itegeko ry'abasore bazajya baza kukurumbura bose, ugomba kuba wabyemera nk'uko byagenda. Mu gihe dushinzwe kuba nakemeza yuko byabaye n'igihe byabereye, rero ugomba kuba wabyemera uko byamera kose, ko n'itegeko ry'abakurambere. Sinzi, nkubaza, nta kuntu wazajya ubumvisha nyine bakajya bavuga ko byabaye kandi bitabaye? Nabigenza nte ko ariryo tegeko ryasohotse? Kandi urabizi, itegeko ry'abakurambere tuba dufite kuba twaryubahiriza. Ubwo bivuze ngo nyine nawe uzaba uri nk'indorerezi, uri kumviriza ibiri kuba, nta kintu na kimwe wabikora? Ntabwo byiza, nagerageza, ariko se nanone niba iryo tegeko ryasohotse yuko aribwo tuzabasha kuba twabona ibyo kurya, reka tubyemere bibe. Mwese basi nta kuntu wabahuza igihe bagennye, kuko nawe n'igihe urakizi uko uzajya uba uhari, igihe bagennye basi kikagabanuka, wowe ukagitinza, noneho naza nyirirwa ndushye, kuko rwose baraba nanjye naba napfuye. Nzagufasha uko nshoboye, ariko nibyanga ntuzandenganye. Kandi ntabwo nabigenza. Umva rero Nyiragicanda, njyewe impamvu naje kukureba ni imwe. Ni iyihe mpamvu yakuzanye? Ndashaka ko uzantangaza mu batwaye, nanjye nkazajya mu bazarumbura. Yego, ndakumva. Kuko gira amata nanjye ndamukunda. Aho ushaka kujya mu bazarumbura agira amata? Wigira ikibazo, ndashaka yuko njyewe tubiganiraho njye nawe. Ibyo ndabyumva. Harasabwa iki? Icyo ndi gushaka kugira ngo umbwire, kuko njye icyo nshaka ni igira amata. Harasabwa ituro ry'abakuru, nta kindi. Iryo turo ryamara kuboneka nawe tukakongeramo. Ngaho mbwira, ni ituro nyabakize? Urasabwa kudushakira urukwavu rw'umutuku rw'ibara rimwe, umutuku, umutuku, umutuku wonyine, n'umubu w'umugore. Uri kumva? Ibyo bintu uko ari bibiri uzaza ubizanye. Ko numva bigoye se? Ugomba kubishaka. Mubyeyi, ko bigoye ntabwo wamenya? Ugomba kubishaka. Ndashaka. Kuko ibyo bintu nawe ushaka biragoye. Rugarava ariwe wazanye igitekerezo cyo kuba warumburirwamo, wagiye ukamuganiriza, ukemera ibyo akubwira, niba ari n'ibyo ari kugusaba ukabyemera, aho kugira ngo urumburirwemo n'abagabo n'abari abagabo bangana kuriya. Ikibazo cya Rugaravu rero ntabwo kiza. Rugaravu afunga umutwe, sinzi ukuntu namujya imbere, kuko iyo mugiye imbere buri gihe birangira duserereye. None baze mugiye imbere akajya kubongeresha bakaba 40, dore ko nduzi ko ari 20. Ikindi ari no kubeshya, kuko nuko nyine impamvu yagiye kubivuga ni uko ari ibyo tutumvikanagaho. Yego nyine ndabyumva ko wamwiyemiyeho, ari nacyo kintu gishobora kuba cyaramurakaje, ariko wasubirayo mukagenda mukaganira. N'ibyo ndabyumva, ndaza kumuganiriza numva ikintu abivugaho, gusa ntabwo mbyizeye. Rugaravu ashobora kuba anarwaye n'abadayimoni ahubwo. yo guhinduka. Gusa ubu ngubu ndaza no kumubona, ntacyo ndaza kureba ukuntu mumutumiza bamuvugisha nimba akabyemera, ubwo natabyemera agakomeza gufunga umutwe, nta kindi ndi burenzeho. Wagerageza ariko. Umva rero mwana wanjye, ugira amata, umutware yanzuye ugomba kumugororwa. Namwinginze, natakambye, ntako ntagize, ariko yabyanze, yamaze gufata umwanzuro. Ugomba kurumbururwa kugira ngo igihugu cyacu kitazaterwa n'amapfa, sibyo? Urabizi ko ngukunda, ntabwo nkwanga. Turimo turasigasira amateka y'abakurambere bacu, sibyo? Nzakuba hafi, wibabara se, sibyo mwana wanjye? Wibabara, urihangana. Abakurambere niko bavuze, umutware yabyemeje, urumva nta kundi kuntu twabigenza, kandi ni wowe wahiswemo, sibyo? Uzarumbururwa n'abatware 20. Ni 20, niko itegeko ryategetswe. Bose umunsi umwe se? Oya, ntabwo ari umunsi umwe, bazajya bagenda bahana ibihe, ntabwo ari umunsi umwe. Kandi ntugire ubwoba, ntabwo ari ibintu bikomeye. None se uragira ngo igihugu cyacu kizaterwe n'inzara, amapfa atere mu gihugu hose, kandi intsinzi ihari? Mwana wa, ihangane, sibyo? Gira amata, ugahorana amata ku ruhimbi we, amata akabereye inkindi. Amatama akwiriye kubuganizwamo amata sha. Nuko nari nkwitabye wa mfura we, kandi nguteze yombi. Rugara, umeze neza? Cyane rwose, meze neza. Cyane, umutima wawe urera neza? Yego. Wenda ushobora kuba wibajije impamvu nagutumyeho, kandi kuba nagutumyeho nyine urumva ko ari impamvu ifatika kandi ikomeye. Ako Rugara, reka tuganire nk'abantu bakuru. Ubu wirebye ukareba imyaka ufite, nubwo ntayizi, ubu watakaje ubumuntu ku buryo watekereza itekerezo nka kiriya? Urabizi ibintu twapfuye ni byinshi, ariko nawe wese ufata umwanzuro udakwiye guhita ujya kubeshya ibikuru ngo niyo uzarumbururirwamo, kandi nawe urabizi ko ari ukubeshya. Urabizi burya buri mugabo nuhiga kandi akazahigura. Buriya ntabwo ari urwango nkwanga, ahubwo wabaye mu ntego yanjye, kugira nk'intego. Njye nibamara no kukurumbura bose, uzareke nkwitungire, twibanire, kugira ngo umenye ko nta bugome mbifitemo. Kuko ubaho bigeze ntabwo rwose nabasha kubisubiza inyuma. Uburyo wambwira ngo warandoshye kugira ngo ako Rugara, ntukamfate nk'umwana. Ubwo se ntabwo wagenda ukavuga ko abakurambere bisubiyeho babonye undi? Erega ibyo bavuga byose babyemeye. Ese wowe nagusabye kuganira nawe ngo duhure tuganire byimbitse, n'uwo munsi utaragera, ibyo bintu urabyanga rwose, ukomeza kunanirana, uratsimbarara. Mu by'ukuri koko ubu n'iki ntakoze ko kugira ngo Kuko nabwo bitaraba, ntabwo wabigarura bitaraba. Ntacyo nakwizeza, ariko gukomeza kumva hafi kwawe kwatuma byinshi bihinduka. Ese ubu sinkuri hafi? Ndabizi neza ko ukunze ko nkuba hafi kubera ko hagiye kubaho ibintu bitakubereye byiza. Ariko nubwo avuga ngo nta nka nta kingira ngo ndi umugaragu gusa, umugaragu ugira gahunda gutya akemeza umutware, urabona ko gutunga byananitse. Nzi nyine kubinyibutsa, ndabizi neza ko nabikubwiye. Urimo uribaza urugamba rugiye kukubaho. Nyine nawe ibibazo ishyire mu mwanya wanjye ari wowe. Abagabo 20 warangiza ngo nibamara kundumbura ngo uzantunga. Wese wantunga gute kandi naramaze kubigisha ibibazo? Icyo uzaba warahindutse cyose ntibindeba. Njye nzatuma untegera urugori. Ngaha basi genda ubabuze, wenda untunge wababujije. Ntibyoroshye gutangira ukagenda ukabwira umutware ijambo ryavuye mu bakurambere, ejo ukongera ugasubirayo uti oya abakurambere barabeshya, kandi koko urabizi ko ntabwo nagiyemo. Bagiye kwibariza abakurambere ba nyabo, urumva nabigenza gute? Bakumanikanye. None se wowe bamanitse aho waba uruhutse byo wivunika, ndabizi. Ngize Imana pe, nubwo turi kuganira ngize Imana bakakuvumbura, ninjye wanakwimanikiye. Aha ako rero ngiye kuguhama kandi kazame, kubera ko menye ko n'ubundi nunca urwaho uzamanika. Ubu ngubu kugira ngo mbashe kugira ikintu mbwira umutware, ziriya nshuro 20 zose urazingenera njyewe uwumwe gusa. Yego ntabwo nzikora umunsi umwe, ariko ukazingenera iminsi 20. Wenda uyu munsi duhuye reka nkuvaneho hazasigaye 19. Ku nshuro ya 19 nzaza niteguye guhura n'umutware. Nunamanikisha wenda nzabe ngeze wenda mu 10. Ntacyo. Ako nimba wumva nta ibyo bitajyamo, njye ntaho mpombera. Urabizi ni njye uzaza mu ba mbere. Neza ubwo Rugara ntabwo uri kunshuka. Ubwo urumva utari kunshuka. Ndagushuka ubundi uvugishije ukuri naba ngushukaho. Giramata rero navuye kubaza abakuru, nasanze ibintu by'iromborwa ntari hari kabisa, ntari hari pe. Ko ntari hari. Ese ibyo bavuze babikuye? N'abaje abakuru rwose ibintu by'irombora ntari hari, ntaryo ntari hari. Ariko inama nakugira, reka ngende njye kukwingingira abakuru, ninginge ntakambe turebe ko iromborwa ryakorerwa kuri wowe, kugira ngo ejo utazahasigana ubuzima. Ni ukubinginga ariko nkabatakambira. Wowe siko ubishaka se? Ese nyine ko imyanzuro yafashwe wowe banyingingire untakambire wenda kugira ngo batazandura. Kuko urabizi ko nyine biba ari icyaha gikomeye. Ndabizi cyane. Ngiye kubinginga ntakambe irumburwa izakorerwe kuri wewe. Hari ikibazo? Ubwo nzaguha igisubizo abakuru bazamereza. Genda wicare utuze, ibindi nanjye ngiye kubikurikirana. Nzaguha igisubizo vuba aha ngaha. Muri iyi minsi uzagaruka ndebe. Igikorwa cyo kuburumbura cyagejeje igihe. Birumvikana Rugaravu niwe wagombaga gutangira, data Nyagahene agakurikiraho. Nisubiyeho. Ntazi ibyo yagize ubigezeho rero. Ariko rwose sa nk'ubyakira, sa nk'ubyakira, nibinaba ngombwa abandi 19 basigaye ndabasubiza inyuma. Ariko banza rero urwo ruda rwawe rundi hejuru. Ntabwo rukugeraho. Inda ntaho izahurira n'ahantu rwose n'igikorwa cyo kugura. Nubona inda yinjiye mu bintu biri bukwinjiremo, umpane byumve pe, nta yindi ihurira n'ahari bukorerwa imihango yo kurumburura. Sibyo rwose, garuka wapfura. Yego, gusa kugira ngo birasekere. Reka, buri gihe iyo habaye igikorwa nk'iki cye ndishimye. Hanyuma uba ugiye kunguka iki? Nta kibazo, nta kibazo pe. Uracyabifite ikibazo se? Ese ubundi mubyanze mwankora iki? Ntacyo, wowe uranyemerera ngiye ubashije kukugeraho bwa mbere, ntushaka guhita ubyanga. Ubundi se ugira ngo hazaba iki? Mbese ukeka yuko aho hantu hari burumbururwe niho hahita hagusha imvura ikava mu ijuru? Nta kintu, we nushaka unyemerere gusa, nushaka guhita ubihakana, ariko ni akazi kawe. Ubwo wagira uko ubwira umutware nawe uramureka. Ariko se ubundi ubwo birakaze. Ni uko nyine, kora ibyo ukora vuba ubundi ugenda. Yego, urakoze cyane, urakoze. Ariko se urishimye? Ari we byagushimisha? Byanshimisha. Erega nanjye ndi umuntu, umusore mwiza, benshi baranyifuza, uretse we uhora niruka inyuma bikanga. Ubundi wanyishyizemo ko nubwo byaza kugenda gutyo, ko njye ntazagufata umugayo, ko njye ntazabana nawe rwose, kandi nakubera umugabo mwiza cyane w'inzozi zawe. Dore ko n'ubundi inkuru nigera ku musozi, kuko warumburuwe n'abantu 20, uzaba ubaye igishuba zikomba ndoga kwa muzerwa. Ngaho reka turumbure, dore kuyavuga siko kuyamara, sibyo? Reka twigire hariya, haguruka sha. Gira amata rero umuhana wanjye, abizi ko nakureze, bivuze ngo ibigiye kuba si ubushake bwanjye, ni umwanzuro wanjye, ariko ku busabe bw'abakurambere. Bivuze ngo rero ndabona nyuma ya Rugaravu nta kibazo wagize, ihangane ubyirengagize, niko byategetswe. Uranyuma sibyo? Ariko ibaze kuba warandeze none ngo ugiye kundumburira. Ni ukuvuga ngo umuhango wo kurumburura ni ukugira ngo tubone umwimbu, sibyo? Tubone umusaruro, abaturage batazanadutera bakanatumerera nabi, kuko iyo igihugu cyashonje ibibazo biba byinshi. Kandi ni wowe wahiswemo, ni wowe ugiye kutubera intwari, ni wowe ugiye kutubera igitambo, ariko ntabwo uri bupfe. Urumva? Bivuze ngo igikorwa ngiye gukora, ngiye kugikora kuko cyasabwe n'abakurambere, kandi sinabasuzugura. Usuzuguye abakurambere ukuntu bigenda, wibeshye ugasuzugura abakurambere, ntabwo urara icyo nzi cyo. Gusa usanze Rugaravu ari kubeshya. Oya, Ibyo ngibyo byo wibitekereza gutyo, kubera ko kugeza amagingo aya n'ubundi yarakurumbuye. Tugomba rero gukurikiza umuhango nk'uko abakurambere babisabye. Bivuze ngo nyuma yo kukurumburura tuzareba ibizakurikiraho. Nitubona bibaye bizima, tuzashimira abakurambere. Nitubona nanone bibaye ibindi bindi atari ko byakakwiye kumera, ngewe ndakwizeza ko Rugaravu ngewe nzamubamba. Urabyumva? Ntabwo ari sakirirebo ntakureze, ariko sinakubyaye, ntabwo uri umukobwa wanjye, birumvikana uri umwana wanjye, ariko ni umuhango. Uranyumva? Ubyakire, kujyemo, ubyihanganire, ubifate nk'aho ari ubusabe bw'abakurambere. Erega hari igihe batera inzuzi bakavuga bati umuntu runaka niwe ugiye gutabarira igihugu, umuntu runaka niwe ugiye gukora iki, umuntu runaka niwe ugiye gukora iki. Ibyo ni ibintu, ni ihame, buri wese agomba kubyubahiriza. Nanjye ubwanjye bateye inzuzi bati umutware niwe ugiye gutabarira igihugu, ako kanya saa 10 za mu gitondo muyarubika mba ndi mu nzira ngenda, kandi ndi njyenyine. Ibyo rero bakabyita kujya gutera umwaku umwanzi kugira ngo abandi nibatera bazatsinde. Reka rero nkurumburure hanyuma tubone ubuzima, nta kindi, sibyo? Yego, turumburure rero.